dukwiriye gutunga agakiza kadahindurwa n'iminsi n'ibihe. Amen. Birakwiriye ko tugira agakiza kadahindurwa n'iminsi, agakiza kadahindurwa n'ibihe. Waba uri mu bihe bibi ugakomeza ugakizwa, waba uri mu bihe byiza ugakomeza ugakizwa, waba ushonje ugakomeza ugakizwa, waba uhaze ugakomeza ugakizwa, bakuvuga ugakomeza ugakizwa, baceceka ugakomeza ugakizwa, bakwanga ugakomeza ugakizwa, bagukunda ugakomeza ugakizwa. Haleluya! Dukwiriye gutunga agakiza kadahindurwa n'iminsi n'ibihe. Amen. Amen. Umuntu akariye. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana yatugeneye imigisha yose. Imana yatugeneye imigisha yose. Imana yaravuze ngo Imana yatanze umugisha ikavuga ngo naho tuzavugira imitima. Tekereza utetse uvuga umutima, Imana izaguhera umugisha. Iravuga ngo izaduha umugisha mu byo duhinga, mu byo dukoresha amaboko, mu byo dutekereza, mu mishinga yacu, mu ngo zacu, mu bana bacu. Imigisha yose Imana yarayitugeneye, ariko iravuga ngo nituyumvire tuzaga ibyiza cyo mu gihugu. Amen. Agakiza ni ubuntu. Agakiza ni ubuntu. Amategeko yari 613. 613. Abisirayeli barayahabwa kugira ngo bayakurikize. 613. Birabananira, amategeko arabakomerera, birabananira. Mose azamuka umusozi ajya kubwira Imana, abwira Imana ngo Abisirayeli amategeko yabananiye. Imana iramubwira ngo ibarize ibisate by'amabuye uze nkwandikira andi mategeko. Ishyiraho amategeko 10. Amategeko 10 bagerageza kuyakurikiza, birabananira, arabakomerera, arabagora. Imana irareba iravuga ngo ngwire gukuraho inzitizi, buri muntu wese akagira agakiza k'ubuntu. Amen. Haleluya. Mari bana inzitizi zose zituma umuntu atakwakira agakiza izikuraho. Yesu araza aje gutanga agakiza k'ubuntu. Afata ya mategeko yose uko ari 10 ayavunjamo amategeko 2. Mbere kunde Uwiteka n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe n'ibitekerezo byawe, ukunda Uwiteka Imana yo hejuru. Tugira ikindi kintu icyo ari cyo cyose ubangikanye Imana, uyikunde, uyikorere, uyubahe, uyiramye, uyihimbaze, kuko ari Imana yo guhimbazwa iteka ryose. Amen. Irya kabiri naryo riravuga ngo ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Amategeko yose n'ibyahanuwe byose byuzurira muri ayo mategeko 2.